turareba umuganda yaza arambwira ati ura wite ko utabyuka urapfira muri inzu ndaba se narakaye cyane mfite n'agahinda n'ibitotsi n'umujinya n'inzara ati byuka tusugiye tugiye gushakira akazi kumbe apakira konteneri ubonaye twese tugenda ndayipakira nta kibazo abaranjyanye none umuganda wahaga akazi nabo kujya muri konteneri yambonye ati hoya asi n'ubahe n'umunyarwanda ngo ngwe ngo urapfira muri konteneri ngo simu tukunze mu akazi nabashaka ko bamfunga abe nka Christian niba abonye indi modoka nziza abe nka Christian ntazi ko ntazi ko nayibonye ntazi ubuzima naciyemo ntazi imyaka bimaze ntazi ko naraye hanze ntazi ko nari ya mana ntazi ko bisi ni bibi cyane ntazi ko amakarito muri Dubai ngo nabaye nka Christian warakize none narakize nyine uzi naravuye hehe naye kora uzakira ya uvana avoka I Kigali ukazijyana se twa Dubai yes upakira muri kontineri bigenda gutse muri Rwanda upakira mu ndege zikagera Dubai wava Dubai ukazana nkazana amavuta yo guteka ndagusuje kandi nkwifurije ibihe byiza wowe udukurikiye ku Isimbi TV nizera yuko umeze neza kandi urimo uragira ibihe byiza mikaze abantu bose barimo barareba video bari mu bice bitandukanye by'isi hari abari hanze mu migabane itandukanye muri Amerika amajyepfo n'amajyaruguru hanyuma uburayi bwose Asia yose Afrika yose East Africa yose muri rusange Burundi Rwanda Kenya Uganda Tanzania n'ahandi hose murimo muratureba ikaze ku biganiro byacu turi kuri Galaxy Hotel nkuko bisanzwe tugiye kuganira n'uyu mugabo muraza kumumenya umeze neza muraza be meze neza amakuru yanyu sawa nishimiye kukubona nanyi nishimiye kukubona umuntu w'umugabo cyane ukora ibintu byiza abantu bakunda ewana kuraje urakoze cyane yego yitwa Christian Mugunga niwe tugiye kuganira nawe aba muri business akorera mu Rwanda no hanze y'u Rwanda ikindi cyo namatsiko ndeka mbatera amatsiko muraza kubimenya Christian agiye kutuganiriza ku buzima bwe by'umwihariko ndibanda ku buzima bwa business uko yatangiye business ku gitekerezo yakigize uko yabonye igishoro uko yakoze challenges yagiye ahura nazo uko yazitsinze muze kumva ahantu yaturutse muze kumva ahantu ageze bize kubabera isomo numva ryabafasha kugira ngo namwe mwatangira business cyangwa se mwagira icyo mukora mu buzima niba ufite inzozi ntuzazipfane ahubwo uzazishyira mu bikorwa ushingiye ku bitekerezo Christian ari buduhe siko bimeze Christian nta kibazo urakoze sabe njye nkunda business cyane pe kuko niyo itumye mba uwondiwe so njye kuva ndi umwana ngira ngo niga mu wa gatatu primaire koraga business reka ndaje tuhagere Christian wundi ni muntu ki mu buzima busanzwe ni gute wakibwira abantu nitwa Mugunga Christian ni umunyarwanda utavangiye mu Rwanda ukunda u Rwanda mvuga ku babyeyi babiri papa na mama ariko mfite mama gusa papa yitabye Imana mu mahanga aho twavukiye navukiye Burundi amateka y'u Rwanda twese tuturaye tuyazi so papa asigaye Burundi yapfiriye ntahitaye na kane nk'abanyarwanda bose barasigajwe bara bajye mu buhungiro kwero imibereye mibi ari icyo gihe so ndataba nk'abandi ngira mu Rwanda ntangira kwiga primaire nk'abandi ariko mbere yuko ntarone narakoraga ko natashye niga mu wa gatatu primaire mu wa kane primaire so uracyari mu ngaragu cyangwa wamaze ku ndi ngaragu umugara wamaze kugira umuntu yigeze kugira ngo ibintu bikomeze bigende neza umuntu arahari ubwo ni icamo neza tuzababwira ati mutegura amakote yego tuzategura kabisa cyane uti muri primaire mu wa gatatu wakoraga business nibyo birashoboka cyane gira bimeze gute uburyo kambwire sabe iyo ufite ikintu mu mutwe wawe ntuzaruka utagira utagikoze mbese inzozi zawe utazirotoye nge nubaga nzaba umukire kuva n'umwana pe ukiri muto wumva ugomba kuzakira kuko nakora nafite mukuru wanjye yari umushoferi akaza mu rugo n'imodoka n'abashuti be nkabona kuntu bazi imodoka bakagenda nkabona kuzagura imodoka yanjye nkajya nitwara ubwo kwa kundi rero mu cyaso turavukiye mu cyaro nyine mu Burundi batuzo amubwo ari abahinzi noneho kwa kundi bajya guhinga mu cyaro ibishyimbo amasaka ibigori bakajya gusarura ibishyimbo bagasigamo utuntu twa byasigayemo batasaruye nkajya kubikuramo ngo n'ubutara bahana ngo ntabwo babizi abadotwa ntabwo babizi ugatara ibishyimbo nkaza nkagira ngo ibiro nka bibiri nkajya kubika bicu nka bigurisha nabona amafaranga nkagura utundi tuntu nkagurisha nkagura nk'imineke nkayigura nkayicuruza
nkakomeza nkagura ubunyobwa nkabucuruza nkagura n'amagi nkayacuruza pegeze nkora na restaurant ndumwe iwanyu mu rugo barahingaga ubwo gajya muri mu gisambu ugafata bya bindi bagiye basigamo nk'udushyimbo cyangwa ikindi byaguye hasuka bitora ukabizana ukajyana ku isoko nkajyana ku isoko none ubwo nawe udufaranga nkakora ibindi bintu nsongeze nkora na restaurant niga mu homework tujya turi hafi yo gutaha nkora restaurant nkajya nteka umuceri nkateka inkoko n'ibishyimbo muri primaire yes amafaranga yakuye mu bya bishyimbo nagiye nataraga nagura shansi nafite mama nkunda akashyikira nkabona kuri nta kibazo twari dutuye ahantu i Burundi hafi y'ikigo cya gisirikare na nk'uko bavuga umurenge hari nka zone none abapolisi bagwa kuri zone bakajya baza kurya muri resora yanjye yitwaga he ni mushiha ni mushiha yes mu Rwanda numva barahazi benshi ntawe impunzi z'abanyarwanda ubwo iki gihe watangije ngahe aho ngaho mu Burundi karasa ndayibukara ntabanyibuka pe ubwo ugiye gushinga resitora kubyibu yari nka 300 magana 3 y'amarundi ubu hari harimo inkoko nk'imwe n'inusu y'umuceri n'irayi kuko ibirayi byo kwenda mu rwego barabihinze nkajya gusara mu murima nkaza nkateka uko twize mu Rwanda ntasubira mu ishuri ariko mukuru wanjye akanga ko nkora business ko ugomba kwiga twize mu Rwanda noneho nza amafaranga y'abana nta ntuteganya nkayarya nkabona nkayabura Burundi harayo watahukanye mu Rwanda natahukanye natahukanye nk'igihumbi none ngize mu Rwanda nkiga ndashaka gukora tu none mu matwe duturanye imbere y'iwacu dutahukana twashyikiye hafi ikigo kiba cy'abapadiri hari umama yari umwarimu kazi umugabo we yari umuyobozi muri leta ariko bankunda umwana abantu bankunda pe nshimiye Imana kuba ahantu abantu barankunda sinzi ni impano wa mudamu nkajya kubasura nkicira akanganiriza mbona nkabona asa nk'aho afite amafaranga abase wangurije amafaranga 8,000 nkashaka nkakora icyokezo kuko nkajya kugura ihene nkakora brochette nari gatoya cyane nanutse arahandi nkaho se bakana wibivuga ni ibiki uzabishobora ndagahenza bishobora we yampe gusa arayampe 8,000 arangira ikizere pe twabagara twa Kirehe bahita Nyamugari twatishyikiye dutaha ntigende ndayibura ndamukanya mitwe Nyarubuye kwa Senderi njyayo ewana kuvanya mu ujya Nyarubuye kuzamuka imisozi y'ibyo bibi mwaragana icyo gihe Nyamugari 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 n'izarangiza ni Nyankobo karandi cyo Nyankobo hanyaho ni Nyarubuye Nyankobo Nyarubuye ni hamwe ni hamwe ewana sabe nahizi hene kuva mu gitonyera saa 12 mbone hene iranampenda kujya bivuze gusa nkore nishaka n'umwe kare ko nza mbone ko nakoze kazi ganyaga kore hene ndayizana kwa dufite mama twaraturanye Burundi ari inshuti ya famiye yari afite akabare ku isoko ndambwira rero ndashaka kujya nkora business yo kotsa inyama ndashaka nyinza nimba buranshyira imbere y'akabare kawe notse aho bati nta kibazo hene ndayizana barayimbagira ndotsa ndakora hari umunsi w'isoko ihene ntiyashira irarara ukeneye nsubireho ndakora irashira nk'uko 500 gusa wungutse 500 nabonye umuntu 500 igishusho ndakibona sigana 500 ndabwira amafaranga ni inkunzi kugenza azampombera mbi nyangamugayo ndayamusubiza wa mudamu ngenda ngura ya 500 nguri ku biro inyama z'inka sasa ku biro ubwo nyine ngeze mu 500 primaire ndakora nkajya notsa ku biro mbona amafaranga nkigura imyenda agakweto keza amafaranga yaba akeneye amafaranga amuha ariko mukuru wanjye ati oya ntushaka ko ukora business banza wiga ubwo ni 500 ngira 600 nyibikora ahita mvana aranzana ikigabo yabwi ntanga kabeza ubwo ni muri 1999 aranzana kuri mama ndabiretse ntangira secondaire nimaze gukora exeta sinaba uza kabeza wazanye hari dufaranga wazanye naye dufite duke nyine two twumwana ubwo ntangira secondaire muri 2000 ndatangira mu 2001 2000 umwaka umwe yisapfa yasaba igimanuka arapfa aza gupfa ndavuga ha rero kwiga rero mpita ntegeza kuri cyane ndavuga yari mukuru mu rugo ninjye kwiga wenda ariko sinari kubona supervisor yo kwiga nari kuyibona pe ubwo ndareba se kujya kwiga barimo n'abanjye bahariya bashikibanye nabo barishoboye ariko nanone burya abakobwa bakunda kwita ku muryango yabo cyane kwita kuri famiye yabo ndabareka igihe fighting nzajyaho ngira mfashe mama n'umuntu abanjye ngira mama ati nawe ushaka kwiga ati ugomba kwiga bashikibanye ati ugomba kwiga niho ya ngira nshaka batugomba kujya muri secondaire utoya nari nahitanye ngize mu wa kabiri nyirango wibega he ndiga kuri etika ntabwo ushaka kutarizi munsi ya pad munsi ya pad ntabwo ushaka kwitwa etika munsi ya pad
abonye barantasenye ntabwo akibaho ndiga ntanyeza mu wa mbere wa kabiri wa gatatu ndavuga ntihoya ndabiretse nasi urabika gute ndavuganye ndashaka amafaranga hari umubyara wanjye ubwo mukuru yamaze gufatwaga mu nzu kabeza hari umubyara wanjye wabaga Nyamirambo azaza ngo tubane yari mariye n'abana kugira ngo byuze njye niga mfite ahantu mbana mbana nabo arambwira ati rero ntabwo ushaka kwiga turagukorera iki nagenda ashaka byibuze kuba umushoferi uza bishobora gute bya bintu rero utagakera uti ngoma kutwara imodoka chance yari umugabo yageze mu rugo afite akamodoka ka minibisi kagendagamo ngo si imodoka nyayo ntakazi ayikoresha mujye muyimpe cyangwa umushoferi njye niga imodoka mbere n'umukomvayeri aransika ati ariko se wowe uhangwa nawe ufite iki kibazo ngenda ashaka gukora imodoka barayimparika ndagushaka umushoferi muri gahenda byibuka umushoferi turakora twajya duhomba imodoka barayanyambura ubwo bashiki banjye bahita batunguye no mu ngwino tukaba abana maze kunywa imodoka bahita bana imodoka nyine abana ku ishuri bamushiki wanjye ndakora abona n'umwana mwiza nta kibazo bahita bangura akamodoka kene ka 10 ka cyo babizi ka deneri turuwa deneri 4 kumi bari ima yanjye nkanye muri taxi voiture nta kibazo pe ndi mu rugo nkabona sinishimye asi imodoka izasaza iwe PS iza ndabwo ya bwa muri cyo ndashaka kujya Dubai nari umwana ati ntabwo ntuzabona visa icyo giye muwe mwaka ushaka kujya Dubai 2024 ati birikano tudashaka kujya Dubai najya mbona kujya ajya Dubai nkabona abantu batumusura mu rugo bameze neza bahumura ama telefone meza ahantu hashobora ari heza tu ngomba kujya Dubai ati ntago boza kugavizira umwana ati nza ntacyo nzagonza gufasha ebona imburavuza Kigali miga biza birabura ati wowe ibindi bari ntagaruka kera byayugwe kujya Dubai byayibazo bikomeye ndafika rero ngomba kujya Dubai tunabonye none ndi gumbo ndashobora kujya Dubai ntashobora kuguma mu Rwanda ati sawa njya ka ati tujye Kampala tugende tujye Kampala nshaka viza nese ngo ugurishe imodoka yanjye amafaranga yaguze niyo bansubiye turamiriyo desa njya Kampala barayanjye amafaranga turamiriyo desa bahise bayakurikiza ewa natwaye $2,000 ntanga ya viza ewa barayanjye marasimu wa Kampala ndakubitika sabe abasimana yanjye ni sinose nasubiye i Kigali imodoka ndayitanze ndasaba nsubiye i Kigali ahubwo nsubiye i Kigali ndaguma hanga mbe mayibo barayakuriye donc barakunyanganye eh hari nasaha ahantu handi Kampala abantu baba Kampala bafite ibibazo kabisa hari abantu bayo sikura mbese imitwe myinshi cyane barayanjya mara simwa amezi atandatu nabuze viza narataye umutwe amafaranga arashize kugaruka i Kigali bitaje ntaza nari kuza ko ntacyo nubwo ntaza ikintu ndi busebe ewa kubw'amahirwe wa mugabo ndagenda ubandi amafaranga n'abari twumvikana ngiye kureka muri 2000 ansubiza 600 banya kundi muntu amafaranga amafaranga yamuha ndicara narihebye sigaze nasiga amadorari 21 mufuka wanje ntavaho ndi ndabararaga ahantu hagati inde nk'imeza yayaga hagati nkanga imbabo zarabyimbye kwera kurara nabi ngiye kumva numva ngo viza yabonetse ndabone kanafite na ticket mitambwa mushiki wanjye bizi yabonetse ahisaza ayaza ndamukunda cyane mise ni umuntu mushiki wanjye n'ubwo kuba wonde abifite mu ruhare ko yafashe sana narankunda turakundana cyane ahitaraza aza Kampala ama ticket aramerekeza ku airport ndagenda ngenda ngiyewe nzi ko umuntu ufata ku airport aramaho kurara kumbe umuntu washakiye visa yanze ko tujyana we yabaga Dubai ati nitujyana nzamurushya sigise ndayimbize arandika ndigendera sitoke ya airport mburu umuntu nyine kwera ku kuba ubushapu cyane umutwe bwa mbere uretse ku Kigali na Kampala nibujumura gusa nta narinze ewa ngeze ku airport ndasohoka mbona sinzi ibyo ari byo hashyushye byatezwe yaho urankubita numva nasubira mu airport yaho ndihangana mfite umuntu muri Afurika ndamusuhuza muri ano mugande mu Kigande wampaye imwe hamagara umuntu akaza kumfata ati se ninde mpa namba umuntu arazize atari muhamagara ati mfata umuntu wawe yaje Yes Dubai saa 10 z'ijoro navuye ku airport saa 1 za mu gitondo. Nibwo yaje kufata uwo muntu. Wageze saa 10 z'ijoro ndarindira akugeraho saa 1 za mu gitondo. Aramfata. Nkinjira mu modoka n'ose ufite amafaranga ya hotel ndabona nta yafite. N'ose ufite bibuze kwishyura apartment yo kurara nta yafite. N'ose je gukora iki? Ntabwo ntago mbizi bancumbikira. Yaransise cyane umugande. Ambwira ngo Dubai ntawe ucumbikira undi. Ndabasaba n'ibintu biki kandi. N'ose kubambwiye ngo uramfata aho nacumbikira ngo yamba bakubeshye. Baguye mu kikoreza n'amafaranga afite ya bya hotel n'amafaranga yo kuyo kwishyura apartment yo kuraramo Dubai yari giye gukora iki cyaheze nje gushaka ubuzima naragiye nawe nafite niyo nabona akazi niyo gutarajya numva ko
niyo wari akazi ko wowe wakora ukarani wabukora utazi n'ibyugiyemo ubwo arambwa ati ntago ntango ucumbikira ubwo hari hoteli iriho abanyafurika benshi cyane mbese muri East Africa abantu bahurira nk'irigara urebye ndayicara sikamwanga ndicara gutya ndareba tubana naho karabashye ahita arigendera naraye kuri hoteli hanze yaguseza aho ngari aragenda ndara kuri hoteli kuri hoteli hanze urake araza mu gitondo cyangwa ngo icyayi mu gitondo ngo yaragenda ngo ndaharara warongera kuguma hanze ndaharara ndaranda hanze iminsi ibiri noneho mu gitondo ambwa tiri hari umuntu w'umugande ufite amazu akodesha ni nka sharing muye passport namuvuyishe muye passport yari gwati wigwatirize uryame nuyabona amafaranga uzamwishyura guye passport yawe ndabona nta kibazo arantwara afite imodoka 11 ndabyibuka ahita umugani tugira ngo reka aryama wa mugani tugize inyuma ati ntabwo ngutwara utama amafaranga yo kurya ntabwo sikuna amafaranga afite ubwo ndi mushyashya ngo aturabanza mpa yo kurya ngo kurya muri gutwara nta faranga afite ati none si gutwara rero mpita mpita amadolari idolari rimwe sigara ni 10 ndagenda arantwara ndaryama ajyanye iminsi ibiri so ubwo bukeye nkubona numva abantu bavuga ni inzu nk'uko wabona nk'ishambure haba harimo ibyo bitanda bitandukanye ari nk'abantu nk'icumi cya 20 numva bavuga igiswahili igifaransa icyongereza mbese ya afurika yose ariko ni ahantu abantu bashobora kugenda bakipanga mbese nka dorutwari ku ishuri numva indimi nyinshi cyane hasa ahantu cyane niho ndarota numva igiswahili kandi nani nani ziswahili numva arimo ikiganda arimo abantu bazi twumvikana nta kibazo mbyutse hahita hari umusore w'umuganda araza arambwira ati wite kuba utabyuka urapfira muri inzu ndaba se narakaye cyane mfite n'agahinda n'ibitotsi n'umujinya n'inzara ati byuka ndetse tugiye tugiye gushakira akazi kumbe apakira kontineri ubwo nani twese tugenda ndayipakira nta kibazo abaranjyanye noneho umuganda wahaga akazi nabo kujya muri kontineri yambonye ati hoya asi nubahe ni umunyarwanda ngo ngo ngurafiye muri kontineri ngo simutwose mu makazi nabashaka ko bamfunga ndabara ntwara ndabishobora nta kibazo ngo ya basagara mu kiganda ntabyo nshaka wapfiye muri kontineri ndababara cyane umva nubwo kanuma batarabaye mbuza akazi shobora kuri hoteli nicira gutya ngira gutya umva pc irandangiye hari umugabo w'u Bangladesh ufunga imizigo abantu bajya kurangura Dubai agurikira mu iduka reka derivaringa kuri hoteli araraho none kuri hoteli haba bitajya muri stock ya hoteli hari ushinzwe stock uhita ufata bya bintu akabiza mu makarito none bagafungura bashyira mu masakoshi bakamwishyura none niko akazi yakoraga none arambuye akantu gashyashya kicaye hariya nta kazi yazi ko ndi umugande ngo jyangu ndaceceka jyangu ndabona gutya arambaza waje n'umunsi ndavuga yego ngwino hano mbese nyiri imbabazi wariye ni hoya ahitama 10 y'amadirama nk'igihumbi 200 y'amanyarwanda ambwira ngo njye kurya capati na n'udushyimbo ndabamba ndakase ndaturiye ndagaruka anjya muri stock hariho amakarito nk'igihumbi amakarito yose uyamanure paka hasi kandi nzamuka mu esikariye ndareba namujya gutya washaka kunyica niko namubwiye want to kill me kandi ba you don't want job ndavuga I want job okay yazane rero narateruye ndahatira ndararangiza akajya afunga ngiye gutaha ama 30 amadirama 30 yego ni nka 6 y'amanyarwanda numva ari menshi cyane numva nishi nawe ntangiye akazi tu kubera kumenya igiswahili rero iyo hoteli ibaho bakungumbani cyane abarundi n'abanyarwanda nka bakabari mbabari ibyo bafunga mbara mu giswahili mu gifaransa gakeya umva nabafasha akazi kujya bajya kurangura ntibari bazicyongereza genda ari nkizi gikeya nkabaherekeza amaduka nkabasobanurira bakanabo bakanyishyura mu minsi nka 15 nimbo nya $100 yanjye mvanaho passport yanjye mu minsi 15 ubwo mpita muri iyo karitsi mba umuntu uzwi cyane abantu bose bavuye mu Rwanda Christian ni uzi Dubai ndakora nko mu mezi nk'atandatu ntangiye business wese ufatisha aho ngaho nyine nese fatisha kanya nguru tuparufe nkohereza bakangurishiza ahangaha aho se ukiriho ngo Christian ukomeje bya bindi byo gukomeza gupakirira abantu imizigo n'ibiki ndabikoze nk'amezi nk'atatu none no kwira ko abantu ba nafashaga ufunga imizigo bakatugera mu maduka nkamenya imenya kwe nkamenya ahantu ibintu biri bituma none nkajya mva gufunga imizigo njya gufasha abantu kwerekana ngo bagure ibintu none ubwo birangiye mbona namaze kumenyera fata imodoka shaka imodoka rero nkajya njya ntahantu kuri nkajya njya ku mamodoka kugura mu modoka abantu nkajya kugura mu mafanice ibintu bitandukanye none bitewe n'ukuntu sinavugaga njyewe
naritondaga ntavuga abantu babarankunda pe mbati Kristo wa mwana wa mu petit Christian bamakazi barankunda ngiriwe kizere cyane kuko nagiye navuye Dubai namaye Dubai bayi Dubai imyaka 2005 natakibwe bwa mbere 2009 nzafite imodoka zanye byiri ndeka kabisa gikomeye nagurisha nani ndarigarura ngarukana narava 4 ubwo ayo mafaranga yakoreye gute byango abwire imodoka ebyiri ni nyinshi imyaka ibiri eh kuntu nakoreye okay nka abantu mba ngiye gufasha kugutwa utuntu baragomba kuba amafaranga none kuntu dukora Dubai dufite ama company dukora na nayo ya shipping so company ibone ufite akazi ufite abantu benshi cyane ugufasha iragufata ko umukozi wayo so ku company iraguhemba no naba abantu ba ufasha bakakwishyura ubwo amafaranga nabonaga muri campaign nayo mva na abantu duke duke hateranye nkajya mu mashuri y'amamodoka hatanga deposit nimba nkunze imodoka bahamagara tore amadolari muyimbikire nzaza nzana buke buke niko nazigusa abana desa nka yabashyira abana wari turasa nka yabashyira modoka nkayirangiza nka shipping kazi kigali nuko nabigenje hanyuma hashize imyaka ibiri wagarutse mu Rwanda ubuzima bwa dubwe utangira ni gutyo wabigenje gusa nta bindi wakoze kugira ngo udufaranga tuboneke ba nta bindi nibyo ngiye nibyo nta bindi ugeze mu Rwanda rero ya modoka ya mbere wagurishije ugarutse zibaye byiri bivuze ngo abantu barakwizeye byagenze gutugeza Kigali izi Kigali nk'umwana nyiranye mutonyi ba mu rugo ndazizana ndazigurisha nguri kibanza subira Dubai ubuze kibanza uri cyikigira subira subira Dubai ndakora ubusije mu system none ya modoka sasa kanza ya modoka ibyiri kaziza ngacuruza nkaburi kibanza ngasubirayo nuko nkomeza gutyo mbese kimwe cy'ambere mu buzima sabe ni kubana abantu bose neza no kugira ikizere no kugirwa ikizere uko ubuzima bwose ari business ari ubuzima busanga ducamo cyane ni ikizere kudahemuka kutabihemu uko nkanje munashobora kuba atanzi ati Christian urugero nka Sabe ufite inshuti yawe kakubwira ati Christian badube inshuti yanjye aho uri imodoka ati none se uramwizeye ati ndamwizeye ati sawa akahita yoza amafaranga veni by'ibyo by'idolari modoka nkayigura nkayipakira wa muntu nimba y'amafaranga ibyo ayamereye bikoze nk'uko bishaka azamundi connection izakomeza ariko ni mpemukire wa wundi wa mbere nzabura connection yose nzasabye amayira so rero uke bwa mbere nakorana n'abantu no kunyanga mugayo so ngiye n'ibyo byafashije so uko ari cyo natanze sa amasomo menshi ni impano no gushima imana reka twumve noneho wagarutse Kigali bwa kabiri muri 2009 2009 bwa mbere bwa kabiri ngaruka 2010 nko mu kwa gatandatu namaze kugira amazi simwa 2010 nko kwa gatandatu kigiye bwa mbere waje Kigali gure kibanza usubirayo ugarutse wabigenje nagarutse nagora z'imodoka eshatu ndabyibuka zawo zanje kandi ngenda nzigenda mucuruza ubwo nzazicuruza nsubira nabona neza ubwo ikibanza nabwo ndi nta bindi ubwo nubona nari nakora uretse ikiba ibibanza so ndata naba ndasubira Dubai ngaruka fungura company ya events na ifite company ya itwa gari nubwo itwa Ligraphy so nkodesha amatente intebe sonorisation warabyiguriye mu yanjye kabisa ubwo ndabikora ariko umwana abishyizemo nyara kwira kwima ibyo mutavunike nta byagaciro yahoraga yasinze faranga atakora none namufashe umwana w'imfubyi mbona byuze abona icyo akora ariko kwigunga ariko nti byagaciro ndabifunga ndabifunga ndabireka mfungura sado ka Afrika Kampala ya Kampala mfungura ngura bikoresha ka Dubai amintebe nziza izi VIP nkora sado ka Afrika muri 2012 saro rwose ba VIP bari kunda cyane kuko ari karitsi irimo aba Ethiopia n'aba Somali bazi ngo bari mu Ethiopia kandi mu Somali bankunda cyane so nkakora pe nabandi ndi Kampala nkinjiza naba nagiye igahomba ndaho ndayifunga wayifunze ryaye nayifunze muri 2012 nyirango nahise njya mushi wanjye yabagari ariyo kenshi ndagende ndayimurekera nawe byabona ari atarayifunga bivamo so ndabaye amafaranga nkumuza nkihagukirika nta nyine nubake so bitanguri akibanza handi hantu ndubaka waramaze kugira byinshi rwose mfite byinshi pe ariko bimwe bifite imibazo utakubaka hari iki n'iki kandi nge nshaka kubaka cyane bitangura ahantu mbona hanyobere kubaka adafite ikibazo ndubaka ndabirangiza bimaze kurangira subira mu modoka n'ubundi ndabikoramo nubwo ndagiye mu cyane mfite kampo n'ungu ya ni exporting amavoka
nyavana hano nyitwa Dubai nkane importa amavuta yo guteka hano mu Rwanda havana amavoka voka ya uvana voka I Kigali ukazijyana nyitwa Dubai yes utajya muri kontineri bigenda gutse mu Rwanda ye upakira mu ndege ya mu Rwanda ye zikagera Dubai zikagera Dubai wava Dubai ukazana nkazana amavuta yo guteka amavuta yo guteka ya sunflower na ketchup ko numva bitoroshye none se cyagiye ukiri muto washakaga kuzaba umukire tugeze kuri level noneho iyo uyu munsi tugeze kuri uyu munsi ko bimeze uko watekerezaga cyagiye ukiri Burundi nk'impunzi mwana muto ujya mu murima gushaka bya bishyimbo byasigaye mu murima kugira ngo ajye kubigurisha azaba umukire nk'uko abishaka ubukire waje kubugeraho ubukire rero buriya nta muntu ukira nta muri wangu n'umukire ntanukira ngo ndandakize oya ariko nanone ndashima Imana ibyo mfite ndashima Imana pe sinava gute mama ntacyo yakwifuza kuri iki kintu cy'amera rwanaga nacyo kuko mama ntazifuze ntazabihu nabi kuko ni w'ibyishimo byanjye nibyo njyewe n'amasengesho y'umubyeyi wanjye bari umuntu abanjye ntibazumve ko naba ntibazifuze ko nabo pe ndagerageza ku giti cyanjye nanjye ubu ndishoboye pe ndishoboye ntabwo nabangu mfite ibyo mfite sibike sinabyinshi ndashima Imana pe aho navuye naho ndungwira atandukanye yego hanyuma se ibanga uburyabaye irihe kuko wageze igihe uva mu ishuri ujya muri business abenshi umwana ashobora kuva mu ishuri bikaba ikibazo kubera ko ashaka gukurikira inzozi ze kuko bibaho ndabizi neza hari n'abarwanya urugamba rwo kubohora igihugu bagiye bava mu mashuri bakavuga ati ngiye ngomba kujya mu gisirikare bimbivuyemo ababyeyi ntibabyumve wowe ibanga ryabaye irihe ryo kugira ngo ibi ngibi bigereho Christian tubona uyu munsi Christian ukoreye ubwo bucuruzi bw'akihe hagati ya Kigali na Dubai kushaka gusanga hari n'ibindi bihugu byamo na Kampala washinze business ibanga ryabaye irihe ibanga ni intego no kumva ngo ndashaka kuzajya kuri iki kandi ugafokasi n'icyo kintu cy'ambere ubundi no kubinyangamugayo cyambere ni intego kubinyangamugayo uburyo uri inyangamugayo ubona connection nyinshi cyane z'abantu batandukanye pe ikindi navuga ni ukudasugura akazi kuko ujya amafaranga akoreye yarya ngo wishime ariko amafaranga uhawe utayakore nta gacuru yaha ngiye akazi kose nagakora akazi ntako no kwiba no kuroga no kugambana n'igihugu ariko ibindi nabikora n'ubu rwose nabikora pe ikindi kiki ngo mazo kujya muri leve ikomeye oya sabe nabyo uterura amakarito duka naterura kabisa naterura harimo amafaranga naterura pe Aje nano hanze se Christian ukiraho ngaho singuke mu ijambo. Hano hanze abajene benshi bategereje kwambara hangucya kwawe bunda akajya muri birahantu kudepoza bakamuha akazi keza kicara mu ntebe nziza nk'ibona yikaraga hano hirya. Bimeze gute niki bababwira kujya nibura nabo babyumva. Reka abajene rereka mbakamba huiture. Umuje wumva ngo zangwa ziga abone diplome ajye kujya muri ofisi asaba akazi. Inama na mugiro nama. Niyo yahera kukira niyo yahera kucuruza nubuna bw'iki amandazi ariko bizovoka uhereza hanze yes we kujya mu biti gusa ye murumuna wanje namuvanye ku ishu yarize kuri dukwakaze we abari mu cyaro za mu ntara ashaka amavuka n'ubu birimo kugira amenye afunguke mutwe azakora ibyo niyo nakora ibintu nka muziyo company ari uyikorera rero baje n'ubu ngubu bose barambabaza pe reka mbagire inama muraza kuba ari ko umeze neza ari ko wakoze kandi ntago uzumva kujya guhembwa 200 ntago nabugira inama fata wenda ubona akazi ubone byibuze nka kamere usevinge ubone nka miliyoni kuri business yawe nkuko muzeye ajya atubwira ati perezida wacu mwihangira imirimo kuko ntabwo twese tuzaba ababirokarate hoya uhanga umurimo wawe kandi uwukunde ntubona sabe aguciyeho ari amacuruza inkweto ntumuseke wowe njyemo agaze gusaba umuntu ijana kandi rari musiga ngo aseka akazi akora agusaba nk'ijana ry'isigara agahita guseka agusika kandi arimo aragusaba kandi urana nafite ijana yapinze akazi kawe kandi aza gusaba usanga umuntu ashaka kwambara neza kandi adafite ubushobozi ari mu bashuti aranduranya ajya ahantu arayo atwaye ishati ejo atwaye ipantaro arimo aratira kandi uwo arimo gutira yabikoreye yabyiguriye wakoze akazi kawe akazi kose kagamo amafaranga akaba ari akazi kapfa kuba kada ntakazi gaserutse ubundi uretse kugambana igihugu urusebye no kwiba no kuruga no kazi kabindi navuga ariko ibindi bose bakunda akazi ngira ngo wende ikibazo cy'aba Christian wende nuko abantu bahuri igishoro utekereza ku gishoro urumva uramubwira
kora business cyangwa se gushaka ikintu yikorera agahita avuga ati kishoro se umuntu yagikura he none nanga ushaka gusanga ni umutipe uryamye cyangwa umukobwa uryamye arimo arareba iki kiganiro cyangwa akavuga ati ariko ibintu Kristo yavuga sha nta wamenya byihorere buri afite ahantu yakuye amafaranga agatekereza ku gishoro ko nta gihari wamugira ihe nama igishoro rero ntabaye kinini igishoro ni mu mutwe uya ikibazo abasore b'umwungu bashaka kugira ngo akire vuba abe nka Kristo Niba wabonye ndi modoka nziza abe nka Kristo ntazi ko ntazi ko nayibonye ntazi ubuzima naciyemo ntazi imyaka bimaze ntazi ko naraye hanze ntazi ko nari yamana ntazi ko bisi ibintu bibi cyane ntazi ko amakarito muri Dubai ngo nabaye nka Kristo warakize none narakize nyine uzi naravuye hehe naye kora uzakira wireba wirangiye uno munsi banzure menyenge wa kera ubundi uzabonye ko podcast yarakize ukomeze nusha kuba nkanje uzabigeraho kera umwana twa dufite umwana w'umukozi mu rugo ni cyane nakunaga ibyo bibustare cyane ni mutoyo naye ufite igihe gikumiranye mu muziki urugo ni kimironko ava kimwe mu kugereza umuziki bawumva mu rugo none umwana akajya ndeba kandi ashanda ashaka kuzaba nka anko wa bayitaga anko wa na mushiki wanje akumva yishimiye kuzaba nkanje rero umwana muntu rero nushaka kuzaba nkanje uza uze gukore ubika amafaranga w'umunyangamugayo nibwo uzaba nkanje rero ubyiruka nabwira ko ukeneye ntabwo bizakanya urabiharanira wenda Kristo yaduhe nka hinti ikintu umuntu yakora adafite ubushobozi nta gikeri kijana afite nta kintu na kimwe afite cyangwa se ndashobora kwa affording 2000 cyangwa se 5 ashobora kuba yafite ku mufuka ni nk'iyi ide wamuha ikintu yakora paf agatangira gake gake akajya abona inyungu ya 500 nkuko nawe wagiye uyabona ukagenda uyakusanya gake gake kugera ngo winjiye Dubai nta n'ikintu ufite nawe gutyo akaba yazamuka ide ni iyi 2000 afite nka 2 cyangwa 5 reka tuvuye 5 ufite 5 ushobora kujya mu iduka runaka bacuruza ibyo kurya cyangwa imyenda ugafata imyenda nk'itatu ukaza kwa sabe ufite agapira ngurisha uraga birahwe akaguhera igihumbi ngiye nka guca icyatanu urisha tu yange urayama ngiye ku wundi nkare nka mushyire nawe ni icyatanu be bibiri niba afite imyenda itatu ndahita nuka icyatanu icyatanu wenda arajya 500 niyo nari igihumbi mbike ya 500 nsubire mbikore ntubwe ngo baraguseka ngo barandeba wowe kora ariko ngiye ngo ntangaba n'umuco wo guseka ubu uyu umuntu useka undi namugaya cyane usa uranseka wowe ufite iki uranseka ufite iki kwanza nseka kandi wowe ufite ibindenze winseka ko naguze ejo ko bizamera ushobora kubona umuntu ufite ibindenze ejo nkazakurenga winseka rero ahubwo mpimbaraga mpimbaraga nanjye njye imbere winshi intege cyangwa se wingirisha ishyari kuko ugiye kuba imana nandi miswe yakuremye wowe ibyo imana yampanye siwe byagupangiye rero nimba ufite ibyawe byinshi cyangwa se bikeya byishimemo kandi uhe agaciro utayifite kuko ntabwo uzi ko ejo bizagenda rero njye ncuruza amagi mu nkubisi mu gahanga ndabyibuka n'umwana ucuruza amagi yes kuko nawe afite amagi mu ntoki umuntu araza gupeti sanahantu ndarimo abyo yafite yari modoka twari modoka imwe mu bacyafite modoka y'iwabo ari nkuta mu gahanga ari nda nta kibazo arangishwe nigende eh donc yari gukubisa aho ni modoka ari mena gutya kabisa wose nta ari mena yahandi ari kada yari modoka ikamereka ariko ikwiye mu gahanga eh ntacyo nishwe nigende nta kibazo nigendera so rero ubwo nti yarazi cyo nzaba cyo we nta nakiri w'Imana mu iri kudashira yarapfuye so rero urya cyambere no kuwo muntu wese n'usuzugura umuntu ko umubonye kuko n'umwana ari ntago kizaba icyazaba cyo nimba ndumuje wese nshobora kuzakena nimba nkenyeje nshobora kuzakira cyambere ni kugira inama no gukora akazi kandi ukishimiye yego pe uba muri Dubai niho ukorera ukunda no kuzana i Kigali ubwo uzanye uyo mavuta ujyana yo voka ese buriya nk'iyugemuye avoka wenda tuvuge igihe runaka urazohereje ujye uhereza nk'izingana gute inshuri mu ubundi Rwanda ya nuko ndi minsi idakora ni ifite ikora gakeya ubundi imbere nabwo mu kimwe nabaga mfite kohereza amakarito 1500 yes ubundi nka toni hafi eshanu nimba ntabaze ntibeshye nk'ubu ngubu uno munsi ngomba ejo ngomba kohereza amakarito 400 ariko Rwanda yambwiye ko indege yuzuye ubu kuwa mbere nzohereza amakarito 800 ubona amavuka ibihumbi 13 urumva akazi nkora gafasha abantu benshi cyane guhera ku muhinzi guhera kusarura guhera kuri transport yavana mu cyarizana yazana
na Dubai port aho nkora so nkosotingiranya nshyo makarito nka majirwa ya port na Rwanda ya nabasorera leta nabasotinga ku buryo shora ku shipment imwe shora kuba nkoresha abantu nka 50 so je birashimisha cyane niyo ntabwo nkore ko byubuze wa mudamu ni musotinga rero sotinga afite abana ishuri ishuri arabona amafaranga 2400 muha iryo joro arabona mu mituweli abana bibarike aho ndusarura arabona amafaranga wa mwinzi wahinze abana amafaranga ni igihugu cyanye teze imbere nsora Rwanda ya nimba urubyo amakarito 800 ni shanka $3000 na amafaranga musanzu wanyu by'ugundo mba mutanze birashimisha cyane pe none se wigize uvuka reka mbyite kuzihiga kujya kuzicaka hirya no hino mu gihugu kuko urumva na amakariti toni 5 mu cyumweru zavuka ntabwo byoroshye bitewe nuko ntwenda ubuhinzi bumeze bw'imbuto mu Rwanda sinzi niba wenda avoka ibarwa mu mbuto harya eh ni imbuto eh yes ibarwa mu mbuto urumva bitewe n'ukuntu biti bihari bya avoka n'iki hari n'igihe wenda bizigira sezo wenda ugasanga wenda nko mu mutara niba ntazi hari ukabajya cyangugu birakorohera guhigiza avoka cyangwa se hari nabaje n'ahantu bazashaka wica guhita bavuga ati Christian wanshyize mu bantu guhigira avoka ukaba nabo bakubita kazi kabisa nabakazi biragoye sabe biragoye pe nkungu last week nari nageze akarongi ngeza urutsiro ngeza za musana za musa wundi nzivana musanze na gicumbi na burera na gatsibo ko nagarivuka yose intwara ni nabavuka bwo kumwe gusa ubwo nuwe bwo bayita fierté Kureka mbwira abanyarwanda b'abahinzi avoka ba Isimbi TV bayinge ferite ko ferite irakunzwe cyane zaranabuze uzarahunduye kugira ngo mbone umusoro nshaka birangora pe ubwo yose igeze Dubai bazikoresha iki bazibyaza amavuta ni barazirya mu hoteli gukora amaji ya okay none se birakaze kabisa Christian uba muri Dubai uriya ni umujyi ukomeye cyane mu bucuruzi navuga muri kira gice ikindi nabo hariyo urubyiruko rwinshi narwo rukora ya mirimo iciriritse nawe aho ahereye ni nk'ibiki abajene bakora badafite ama diplome cyangwa bafite ama diplome badafite akazi bakora kugira ngo twumve n'abantu bari hano i Kigali cyangwa bari mu Rwanda by'umwihariko nabo bumvireho barebe ibyo bakora Dubai rero harakazi k'inyeri zose ariko icyo nshinga abanyafurika birabura bakora akazi keza pe kuko nka Dubai ntushobora kubona umukarani mwirabura babara abanyaziya ariko Dubai akazi kose karahari ushobora kujya cleaninga muri mama shopping mall ushobora kujya cleaninga ama hoteli ushobora cleaninga ama office ya leta ariko nyarwanda rwose abanyarwanda mu tiprange secondaire kumubwira ngo afate itorosho ajye ahantu gusaba akazi nicyo kibazo cy'abanyarwanda usanga nge nkunda kugikora research zanjye momo usanga harimo abakirina bamaza from Uganda from Kenya nabuze umunyarwanda numwe ahubwo usanga umuntu araza ntashaka gukora iriwe yicaye muri gara ntasi wajye gushaka akazi ngo ntago nagakora nkusi ushaka kuza kumushoferi gutwara imodoka urahanga wenda ababyeyi bawe waje kugira ngo bafashe ura mu kwezi nta kazi urabona ushobora gufata hoteli byo gufata amakarito wafunga cyangwa se gukirininga cyangwa se ugiye mu kandi kazi kari sinikari na cheap kuko hari umukozi wa make ahembwa amadori 400 magana ane ubwo ukirininga umusekirite pe barayabona usanga umuntu amazi amezi atanu ntafite n'amadori 100 kuri kumfuka we kandi yagiye gukora muri shopping mall agakirininga akaje no kumanda akakubura bakabyanga ngiye nagenze ko akazi kose nzaga gukora kandi nageze niko byagenze niko byagenze ngiye ni ngiye nta abandi ba don't care bundi ayira mureba cyo kumba intego yange nagezeho so reka mbwira abajene b'abanyarwanda bari Dubai ni shitizanye pe benshi baransanze kunyuma mu myaka 13 baransanze kandi barananyu barankunda pe nge ni sosiyabo y'umwana wabo bose mbagira inama sho kwisa umwana wicaye mu cyacyo mura ntamuzi kahita nicaye kandi gwe nkabaza bite waje ryari kambwira nkumva ibazo afite nkamugira inama niyo ntama amafaranga kumugira inama bigatuma none we yana umugiriye uyumvise ayikurikiza ko nge manyira Dubai nta muntu hasanze nabari banze barankwepaga simba tere ibazo eh ya murugo kwizi niko bigiye eh wa nakato eh waje jari wa neza neza wa ara gukwepa eh waje jari sa wa no maze mise ngo sa yagata yigendera hazi ko naraye ndiye cyase nta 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 kubaza ntashaka no kubikora reka da umutezi ibazo so yeje ubuzima nabaye mu yimbo nyimwe na mushyashya ya Dubai tunuba wa mwanya nabaye mu cyagi ushobora ko yaburaye wenda
ahita mubaza bite se tuganira nkumva ikibazo cye cyo nkakimufasha so nibwo buzima nibwo rukundo ubu nibwo buzima umuntu agomba kubamo rero abanyarwanda basaza bashiki banjye barumuna banjye dubaye hari akazi ariko ukajya mu kazi uzi kujya mu kazi utagiye gusireyinga ugiye mu kazi ariko n'abagiye bajya gusireyinga shaba hari ko ikindi nashimira leta yacu ndayikunda pe mu Rwanda dubaye afite agaciro naho ubona bagiye kwigurisha ku muhanda abanyarwanda nta bonamo niyo nayo ikora bikora kwibanga ariko umuntu ushobora kwinda ya sindi bwo gutandukanye ariko ushobora kumunyagana ku muhanda no mu muhanda umunyarwanda afite agaciro no muri leta ugifite passport y'u Rwanda bahere bati Rwanda no problem so nicyo nshimira leta yacu rwose bazi ko hava inyangamugayo inyangamugayo so ariko akazi karahari njwe twarimo turi mu nama ya ambasade badutumye twerekana ambasade mushya abati anyarwanda muri Dubai ni bakeye kuki bataza ugasanga n'umundi niba nabaza ntashaka gukora akazi gahari ashaka kuba umuntu uhemwe amafaranga menshi kandi kwicara mu biro kandi ngo ntazi ko Dubai irimo n'isi yose n'isi yose kandi abantu bize cyane kuruta nawe ibyuze kuwize buri harimo nka miliyoni zingahe Meruka dufite niyo 12 ariko abene gihugu babo ari 800 abandi abanyamahanga so rero bose badushaka za Dubai rero kakazi batarimo bari kubigiramo bibwe batugize imyaka 5 yanjye nafite ikiniki njye nkore ngo nyimite ntaha nkore business zanjye ubu ni ishuro so uraza ushaka kuzaba mu office ushaka kuyo deposit ahantu uradeposit muri America uradeposit mu France adepoze mu Philippines nibo abantu bafite akazi Dubai bari ku isoko cyane bari honete cyane barakora pe bakora akazi kandi badakora ijisho wewe n'utanga CV yawe hari mu Philippines nta kazi uzabona bikure mu byo ahandi cleaningeho kazi karahari so re aho cleaning ase bo ikigari bagakoze byatwariye sha kibazo se hano hari mu isoko arano nshobora bakeneye gukuburirwa bakeneye gukorera isuku aho bakorera byo ntibishoboka birashoboka nkuko aho njye mara bagakora kandi ndabashimira pe rwose bakore ni byiza pe nyimo uri mu kazi nka ngakunda ndamuha gaciro ndamwuba pe ndamuha gaciro nka mbwa ati komeza aho ngaho ewe wikumva ko ushobora gushaka akazi ngo ushaka ufitoza mu myaka 30 utabona akazi kandi mu gihe kaka niba ugomba gukora utakoze uweze kwiteza imbere so aha ngaho wajya mu kazi wa cleaninga wakubura umuhanda nkuko wakora na Dubai itambe ni umutwe n'intego yawe yego yes Christian rero mwabyumvise nuwo ngo muri business aho yahereye mwahumvise aho ageze mwabyumvise icyamufashije no kugira intego no kuyikomeraho ikindi akabinyangamugayo Christian nange by'ikiganiro bitekerezwaho nahise mvuga nti uko byagenda kose ndatikinze ngomba kumuganiriza urumvise rero muri ufite ibitekerezo byafashe igihugu Christian waje kugira icyo uradutungurura ririmba inganzo byaturutse he kuririmba ni byaturutse muri business byaje gute inganzo kuva kera nakunda kuririmba ariko nkuba na sisha kujya mu cyane nize no kujya ndi Kampala njya muri studio ndimo nayanditse nicaramo ndatekereza n'ese nsohoka ndahitabura ndataha ntabwo ntoya kamaze nkore inzozi zanyuma nzirangize so kuririmba rero yamateka yacu y'igihugu cyacu uvukira mu buhunzi uno twara abana tumbe inkota nyizigiye koze igihugu nkumva kuno aba amasaha mfite abantu nkunda cyane nkunda amasambi ntore nkunda muyango ni namwe ne wacu mama we ni mama wacu ba Cecile Kerebwa Kamariza Maria Yohana abantu nkunda cyane nyo nkora nsabira mugisha ku mana kuko batumye dukunda Rwanda none ndu mwana nkabona kwara bagiye ku rugamba nkumva ne nagenda ariko ndu mwana bitashoboka nkubona none ndirimbo zabo cyane ndabona ngomba kuzarimba indirimbo yo gushimira igihugu n'inkotanyi bese byandi kuva kera cyane ko nkabura kanya nkaza mu Rwanda nirukanka ndi byango by'ubutaka ndi mu byo mudaka nyizanye ngurisha nkabandagiye nyamushimiye umuntu twe Emarito yafashije cyane nishitenye cyane pe umuvandimwe Emarito yamfashije kujya ngo ndirimbo isoke noneho muri ejo bundi mwiguma mu rugo inganzo rwazamutse niryamiye numva biransunika ndimo ndayandika nyanditse ngo mu rugo irangiye ngirayima tujye bajye gutaha TV rakoraho turahurira turaganira ngo ndashaka mfite umushinga ashaka umfashamo ati se wuhe ndimubwira ati ko numva ari sawase ndashaka kuririmba ndashaka kuririmba ndimo nayumvishwe mbese kundi meze ati wewe dutegure hakiri kare ndimbo iririmbe kwera akazi gana bikangora ngo kwirandirimo nayo rikodinze mfite indege
ndi bugende uwo munsi ajye mu studio saa 4 saa 6 se departure saa 9 najye mu studio ndamaze n'isaha imwe gusa ndi mwana n'amara ndayirangije mavanje kujya mu binyo kuya poto mu munsi ndirimbo numva ni nziza numva irashimishije niha abashuti banje bamenyera ibya muzika ati ndirimbo ehubwo se inganzo yikuye he ndavuga nyine bindi moto ubwo njya Dubai nakoze video aho ngarukiye ndajya gukora video nibikora numva ko mbese kwa gukora ikintu uzi icyo ukoze ariko byo buze ni feedback z'abantu and if there is sort of abana ati Christian bit putinganzo yivanye byabatungwe ko na family ntago bashikibanye byabatungwe cyane si wowe ni photoshop wakoze nabwo ni ngiyewe so nubwo afite ideni cyo gushimira inkotanyi no gushimira president wacu Kagame ko sabe na kubina kubona cyangwa mu hotel nziza no kwira muzeye wacu u Rwanda twe twatashye wenda abana bo ngubu badotwe ntibabize twatashye mu Rwanda hari ibibazo haki imiryango yacu yarapfuye kunkanye nta data wacu ufite nta masi nyifite bose bazize jenoside yakorewe abatutsi none tuza natwe ari kwishakisha tugira amahirwe ubuyobozi bwiza budufasha kuba abantu noneho na Dubai sasa naho ibibazo bikomeye cyane uragiye 2008 u Rwanda Abanyarwanda twanzwe ku isi yose bari bagifite ya inkuze u Rwanda kugumva ukundi batatu kutariko batazi ukuri bagana kumva genocide genocide Abanyarwanda babicana abagumi none bakongwa nibaswa ngakubye abantu twa hotel iyo nyina kugira gahira abanyarwanda benshi cyo mu Kongo mani afite akazi kenshi cyane k'abagumbanda afite connection y'abantu muri leta muri Kongo aha akazi abanyarwanda barundi ariko kugira ngo umunyarwanda yangaga abanyarwanda none bagenzi bakita barundi kugira ngo abakazi ariko abizi ko abanyarwanda none njya kambona n'umwana kandi kandi ba Christian koma bien ntavuga amenya ko umunyarwanda asanga rumpagaze Christian bitene sa ufite akazi ntoya umunyarwanda yamaze uko wapi nawe mini ku munyarwanda arandeba yarabizi ko umunyarwanda n'ubundi ngo uko mu Burundi hoya nyine umunyarwanda kuko utise mu Burundi n'ose kuti nite mu Burundi kandi umunyarwanda ngo wahite ngo mbanduguza akora bava kuri abone kugira ngo mbakaze bagiye nawe zakana kaza igihugu cyanjye uzakame kuri umunyarwanda pana kumwe kama ko mu Burundi ni umunyarwanda kwibuvuye umunsi bimenye tugende amakazi turagenda mfite mu kanje yagiye kuri imodoka n'abakiriya be ayiramwira kuno bagenzi banje bihakana igihugu cyabo kugira ngo bahakaze ngo ndababaye cyane no muri ibihugu bya SADC hari abantu benshi nagiye nganira nabo baturuka yo yo za Maputo niyo hepfo benshi ntago bemera ko ari abanyarwanda kugira ngo mu rugendo banagereyo no muri business bakore kubera iki abantu badashaka kwemera ko ari abanyarwanda uwo muntu namugaya cyane kuko umunyarwanda uza ari umunyarwanda ntaguza amaraso uzakura mu gushyiramo ikintu gihugu iyo mentality va ya Christian mentality va no kudakunda igihugu no kudakunda igihugu no kwikunda no kutabinyangamugayo ngenza apfa n'umunyarwanda aho nzagira hose so umugayo ari nkundiye aranyubaha kuva no mu nshuti yanjye uwo ni uwa mbere wa kabiri ndabwo mu Tanzania nawe yega mbona kamuna gutyo ndi umwana Christian kuma amana ati tujye mu kazi tugeze mu nzira arambaza ngo uru murundi abo banyarwanda yaranyishe aho se ubaye iki ah abanyarwanda mu bantu babi muri cana igihugu cyo muri abagome ndabuga rero twumvikana ntabwo abanyarwanda bose ntagara abicanye abicanye murabazi bisha abantu barafunze n'abatafunga bazafungwa ubu rero igihugu gifite amahoro dufite ubuyobozi bwiza rwose ntajya kwihisha mu Rwanda urwo ariko bwira histori y'u Rwanda irabizi aho garandiba kwere ayumva arankunze kuva umunsi abishuti yanjye nawe so rero abanyarwanda bashuti zanjye bavandimwe bari mu mahanga u Rwanda ni urwacu ni urwabo ko nta wundi uzaza ngo agwige gukiki no niyo wari mukaza muri Amerika naho ndi Dubai niyo ufite passport ya Amerika uri umunyarwanda passport y'igihugu cyacu cyose uri umunyarwanda kuko aho ngo bazakora akantu gato bakudipoti mu Rwanda ntanduze ni mu Rwanda iyo iwanyu buri fiere niyo nakora ikintu gikomeze gute baramfunga ntahe nta wazanjye n'ahandi n'ubundi abanyarwanda bagusura rero rwose nkunda u Rwanda ngira akantu kose mbonye ni muri mu mahanga direct mu Rwanda we amafaranga yawe ntushobora kuyashora sinshobora kare hariya iyo ukoze akantu gato barakudipotinga iyo ufite biheraho ngaho ntuza wazabirya mu gihe biri mu Rwanda niyo napfa bibuze ari mu Rwanda nibura bya ni inyungu ku gihugu so reka ngere rero nziko Isimbi TV
aba disco bayikunda cyane barayikurikirana ndayikunda cyane iyo ndi mu rugo mbanyireba bashiki banje bakuru banje muri mahanga rwose mu Rwanda muratumira umeze neza dufite umutekano mbese dufite agaciro kandi no kumura aho ngaho mufite umwidegeme no kumufite agaciro kuri Rwanda Rwanda tumeze neza nabo ngo nabwamera neza ubwo agaciro bitewe naho turuka nimba kubona mu Rwanda eh munyarwanda nta kibazo cha wiyendere nuko iriki ni soko ivanga so mukundo Rwanda kugona n'urwacu ntahandi tuzaje ntahandi tuzimbwe mu Rwanda kandi dufatanye kuteza imbere dufasha ubuyobozi bwacu bwiza kuko nitwe Rwanda ubundi Rwanda si imisozi si ibiyaga nitwe Rwanda ntagaramaze nitwe Rwanda nkundi mbuye mbati ibyo ku Rwanda ni Rwanda rwejo nkubu twese twabasaza ariko ubyiruko nibwo bigomba gukora ejo heza gutegura ejo heza habana bazabyara Rwanda urimo amahoro biri umutekano nkuko bimeze ubu ngubu birinda ibyo barangaza bababeshya kuko nta ushobora ko umuntu ari hariya bwa ati cyo gutera Rwanda ibere muri ES muri Amerika cyangwa muri Mubirigi uranga no muri hingira umushoferi ntazi ko waraye ati tujye kurutera gute se kandi afitemo bene babo nawe afite babyara be ntazi ko arimo abuza mu yihingiraga iyo rega inka zemeze neza ngo amata uramuza mu kose mwirinda babarangaza kuko nta kubyashoboka indirimbo ya Christian iri hano hasi uyu mugabo uri muri business nkombise urugendo rwe munumva umuziki we muze kumbwira iri kuri YouTube channel ye Mugunga Christian nanye nararebye mbona ni sawa cyane ikindi afite ibitekerezo byiza numwe navuga ngo nta waracyara urubyiruko mu bajene urwanda rukeneye kuko urwanda rukeneye abantu batekereza neza kurusha uko rukeneye kubuhari ni byiza ariko kubutekereza ni iby'agaciro habe uwo umunyarwanda ariko unatekereza kandi utekereza iyo witekereza utekereza igihugu utekereza umuryango wawe imiryango myinshi nigize igihugu Christian tugana ku musozo nicyo ubuzima bwakwigishije isomo ry'ubuzima urabizi neza wavukiye mu buhunzi benshi ntago bazi uko buryana warakuze urihigira muri business wigeza hano ariko urimo uravuga uti byose numvise ku musozo wawe uvuga uti inkotanyi umutekano igihugu ngira ngo wowe ufite byinshi watubwira ni rezo muri ubuzima wasangiza abantu isomo ry'ubuzima ikintu cy'ambere mu buzima ni kwigira icyizere ikindi ni ukwihesha agaciro ikintu nuko abantu bose neza kuko iyo ubanye n'umuntu ntawe neza rubanda ariko uwo gerageza yuze ntube intandaro yo kuba kanaka umuhemukiye kuko njyewe isomo nabonye mu buzima cya mbere ni ukubona abantu neza kuko naho ngeze n'ibyo nkora ni ukwera abantu pe akazi kanjye nkora ntafite abantu ntafite uko nitwaye mu buzima sintaga nabishobora icyizere ikindi ni ukumenya ubwenge reka nsobanure kano kantu hari ubwenge ubumenyi n'ubuhanga abantu ntibazi kubitandukanya ushobora kuri umuhanga muri ubwubatsi ariko utazi ubwenge cyangwa mbere n'ubwenge ni kavuki ni karemano nimba afite ubwenge ntabwo nzifuza guhungabanya igihugu cyacu ariko nimba afite ubumenyi wenda ndi umumenyi mu itangazamakuru ntafite ubwenge ubwo nzakubiye mbibone kuri ko ntabwo afite ubwenge so cyambe n'ubwenge ariko namenye ubwenge babane neza kugira ngo nyamune idindi rya mbere ariko abone abantu neza iyo idindi rya mbere ubundi iyo ukunda umuntu ntumwifuze ikibi iyo ukunda igihugu ntabwo ukifuza ibibi mbese ni ukunda n'umenye ubwenge ukagira ukuntu muri wowe ibyo byose bizaba byiza rero ubuzima naciyemo bwose ibyo nabonye bigoye n'ibitagoye ikintu cya mbere isomo mfite ni ukuba n'abantu bose neza yego icyo kintu cya mbere aha Christian ntako atagize yagerageje kutubwira muri make kuko abirambuye akavuga Dubai buri munsi ukuntu byagenze inkuru yamara nk'imyaka 10 itararangira kuko mwabyumvise ahamaze imyaka 13 ahakorera ubucuruzi n'umwe mu bagabo w'inyangamugayo hariya kingiye ku bantu nzi bakorana nawe ikindi namwe yababwiye tips cyangwa se ingero zimwe na zimwe z'ibintu umuntu ashobora gutangiriraho nta mafaranga afite kandi bigashoboka kuba ufite diplome ntiwihebe ngo wumve yuko leta yanze kuguha akazi leta ni wowe ni Christian njyewe n'udafite diplome nawe ntiyihebe kuko twese ntabwo twize sabenye ntabwo gisinya nibeshya ngo niyemere oya ntabwo nize amashuri nize nzi gusoma no kwandika ahantu hose najya nahinyuza wamenya gukominika n'umuntu cyane rwose nta kibazo
ariko iki kingenzi ni iki kuri muri wowe so ntabona bashya kuvuga ko hari nkaho twiganye wenda baranyije ubu ngo nahakaze pese ukwiyemera ni reality nibisanzwe nkuko nabo nanye aho twibona batize nawe babampakaze rero mu buzima ikintu cy'ambere ni kuri ikintu cyawe neza ukajya gaciro kwinyanga mugacyo wawe urize aho utarize cyambere ni ubwenge kavukire yabivuze Christian ntabwo ari wisubiremo kugira ubwenge bitanuye no kugira ubumenyi ubumenyi ni byiza tubushake tubuhige tubushakisha ahantu hose mu mashuri no mu bitabo ariko tugira ubwenge bwo gushaka bwo kureba inyuma y'igikuta niba leta itarimo iratanga imirimo kubera yuko nyine abantu bakeneye akazi ni benshi leta iyo capacity ntabwo yayibona nawe utekereza uvuga uti ntabigenzane ko Christian umva yabigenza cyangwa we nabigenzane reka mbashimire ngo ngari by'ikiganiro cimire Christian by'umwihariko kuba yaduhaye umwanya akatuganiriza akatubwira ku rugendo rwe ntabwo habura abantu babiri cyangwa batatu cyangwa icumi cyangwa ijana bahinduka kubera iki kiganiro Christian ndagushimiye cyane kandi abahirwe masa se burakoze cyane kandi rwose ko waje ibintu ukora ku bintu byiza abantu tuba hanze uradufasha kuko tumenya byinshi kandi nshimira ko buri hosting abantu bafite ube ikibazo bizima kandi ni karite nziza pe ngushimira aho cyane Imana iguhe umugisha Isimbi TV ndayikunda Nyarwanda muyikunde aho muri hose rwose murakoze cyane kuba muri kumwe natwe ibihe byiza amina.